Ingurube ndi kumva yabwiriwe. Ugiye guteka ibyo bishyimbo, ushaka n'ubwatsi bw'ingurube. Ugiye kwa Munyawera, ndaje. Urukumva, ubikore vuba. Mu cyumba harimo n'ibindi bishyimbo. Harimo bya bishyimbo nyine. Wowe uragenda ujyayo wongere bino ejo, kuko dufite abakozi. Humura, ndabikora. Gire vuba. Ariko si ko mama yagiye akaba yarabitaye, none tuno dushyimbo ndakuntu natumushyira ko yaburaye? Undi ko mama nari mama ko nyina w'umugaragu ubundi ko yazanye undi mugore, ntabwo twavamo ngo tumushyire. Ariko ko ndahera mvuye. None yabinyuze he? Kanze nzubire mu rugo njye kureba hari telefone ko mve nyifite ahangaha, igiye he koko? Ibi bintu ntibyumvikana ye. Bya bishyimbo dore nabyo Rusenda ntushibuka akanyavuye kwahira ibishyimbo ahita bijyana. Ibintu ko Mana, ndi muri telefone, ndi mu kosi, yaba yagiye se? Niyo nari nzigaranye. Ndaje n'ibishyimbo. Baraje n'ingurube yanjye bayijyana. Ibintu njye ku mupfumu, ibintu byumvikana agomba bingarurire umuntu bijyana. Ibintu njye ntibyumvikana kubijyana. Breathe. Ku mupfumu ariko. Don't suffocate them. A town hall different from Balablu. Meze sawa. Mbese mwana, ibyo ntibiko ufite? Hagati nuko nari ngemere mwana. Yagiye? Mwana yarahukanye gutya, papa yaramwirukanye. Yarahukanye? Burya nawe uramukunda burya pe. Humura. Nawe uba wamuzirikanye, ntareba Imana igerayo, ntareba Imana. Kabonekera nyina w'umuntu umwe kora gutyo mwana. Ubu koko ruriya rugo naruviriyemo iki? Dore inzara iranyishe, Mana yanjye! Nibyo koko ubwenge buzi ubujiji buhize. Nk'ubu ntacyo nari mbuze, ibirayi narabibonaga, amateke. Uraho mwana wa, uraho mwana wa, umeze neza? Siko araho mwana wa? Hari aho. None se utuntu dukufite mwana wa? Udushyimbo nari nguzaniye, nabonye inzara yari. Igo, oh, mwana wanjye, Imana iguheze umugisha. Oh, ngo narindi kwiganyira. Icara, icara, icara mwana wa, icara tuganire. None se mu rugo mwe muri amahoro? Wari uzi ko papa yazanye undi mugore, iby'iziko akaba ari njye babishinze? Nibyo koko mwana wa? Mwana wanjye, urababaye. Ubu imirimo yose ni wowe usigaye Uko uyikora. bimeze, guteka ni njye, kwahira byose ni njye, no gutindira ibifumbire. Mana yanjye koko, si mwana wa koko, nagusigiye iki? Ubu imva ndi kwicuza. None se iyo nzu uko ndi kubona yayirimye tekera? Mwana wanjye, si nyane gutya mbayeho. Dore aho usigaye ntekera ni hariya. Cyarahombotse cyose. Ntiwareba mwana wanjye, ni uku nguku umeze nyine. Urabona imvura iragwa nkitsimba ahangaha, urabona hano amateburo yaragize. Kubona n'amazi yaragezemo. Ntureba si mwana bana, ejo imvura iyo iguye bitanze nkitsimba ahangaha mw'iyi nkuni iyo uri kureba mwana wanjye se. None rero nari ndi kugira ngo ubu telefone ngagusigire, nujya ukenera utuntu umpamagare mbite mbikugeza. Hajya barakanda, bakandagayo mwana wa? Bakandagaho. Mwana wanjye, ko maze gusaza, uzi ngo ndacyareba? Nasi aho numvaga ngo akanyenyeri, njya numva ngo kanda akanyenyeri. Akanyenyeri ni aha, urwego ni aha. Ariko mwana wanjye, ngesheje kuri byinshi. Ubu ni ukujya ndaguhamagara mwandikamo nimero. Uzashyiremo nimero yanjye, icyo ushatse cyose jya urampamagara. Ako gasindani muhungu naribyaye rega, ni weho mwana. None si iwanyu hari iki? Buno ndaga amateke garigera ariko zagiye kuza igihungura. Mwana wa, buri kimwe cyose ujya urakinzanira, ujya uranzanira mwana wa. Oh, None se isukora cyangwa na wa muceri kagavuga? Ndabona ngasize, ariko nimugoroba ndareba uburyo naguterurira. Ujya uzana, ujya uradaha, udahe azajya agira n'undi mujoro byiba. Ariko reka ngende, yazanzana yangubite. Ngo yerekeze se? Oh, urabeho mwana wanjye, ugende amahoro. Ntiwirirwe. Ye, nzajya ndaguhamagara. Nanjye ibishyimbo byose, telefone, ibintu byose, umva se. Yewe, yewe, yewe! Ushaka iki? Ushaka iki? Njye nshaka Icara hariya. umva ababyeyi. Icara hariya. Umva ababyeyi. Tubwire. Nshaka Tubwire icyo ushaka. Uzajya n'iki? Nshaka umuntu wajyana ibishyimbo. Ibishyimbo? Na telefone. Ibishyimbo babitwaye ryari? Ndaguraga bakajyana mu babijyanye mu kanya. Moto babitwaye? Eh. Moto batwaye we. Mukurambere, tubwire. Babitwaye, tubwire. Babitwaye n'umuhungu wawe. Eh? Ni umuhungu wawe yabishyize umugore wawe. Eh. Umugore wawe. Oya, ndawe yabishyize. Umugore wawe we. Eh. Umugore wawe, reka tubabwire aje. Mukurambere, tubwire. Mukurambere wawe ari kutubwira ati. Umugore wawe naze. Umugore wawe ari kuza we. Umugore wawe ari kuza. Umugore aha ngaha. Umugore wawe. Umugore wawe araje. Umugore wawe araje. Umugore wawe arahagaze. Maye, kibaye ikigoryi noneho. Umugore wawe arahagaze. Eh. Umugore wawe araje. Umugore wawe yahageze. Umugore wawe yahageze. Nabijyana. Umugore wawe yahageze. Umugore wawe. Umwana wawe yafashe kumushyira. Kumushyira. None wa mugabo we. Ushaka kutumuhereza igihe gihano. Genda kuva mwamurira igipusi, kuko ibintu byose ntubijyana. Reka mbwire, reka mbwire, ngenda kubwira Satani Imana iremwa ry'Imana yashyizeho power. Ipusi, ipusi. Niko wakiremarema ibyo ninde bikubwiye? Ibyo bintu uri kwiha, ninde waguhaye uburenganzira? Ni kukubaza wandindagize, niko mwambwamwe muzanwe n'abandi. Dore njyewe nandi ku Zebedeya, haguruka ujye gucana, ibyo ndabyo bikugenewe. Ipfu rigenda baba. Birigita kora nibako. Uyu n'umutwe. Gacekase uko natari umusekuruza w'abandi. Genda gase nimumbaze ibibazo. Haguruka ujye gucana, jye wiha ibyo ushoboye. Zebede, nta kintu ndavuga utari wajya gucana. Haguruka genda, haguruka ugende, jya gucana, jya gucana. Siga aho ngaho, siga aho ngaho, icara hariya mwana, icara hariya, icara hariya mu cyubahiro mwana, icara aho. Kano kanya. Umuntu wajyanye ibishyimbo biri he aka kanya? Bereza hano, bereza hano. Aha, mubyeyi, uwo mwana waguhaye ibi bishyimbo, telefone mbereza hano. Telefone mbereza hano mubyeyi, ariko bizo byawe. Ahem, iyo telefone rero wa mugabo we bari bayibye. Ayiwe, nta kindi kintu se? Uyu mwana yaturutse ku pembe ryo haruguru. Uyu mwana yaturutse aho kw'iryo pembe, arahagera asanga uwo mugore. Uwo mugore yari ari kunihira, uwo mugore yari afite agahinda. Uwo mugore niwe wari urimo arimo ati aragiki, yari arimo ngo arabikora ute? Uwo mugore yari arimo Ari kuvuga ngo ibyo kurya. Wa mugore yari arimo ari gushaka ibyo kurya. Uwo mugore mwaratanye, uwo mugore mwaratanye, uwo mugore mwaratanye. Mbere na mbere, abo mu ngono ntibahabwa icyubahiro. Bo ya mugabo, urifuza iki? Urifuza iki? Nanabwiye uriya munga muri. Urifuza iki? Uriya muhungu nta bubasha afite. Aho bigereye buno niho njye ufite ububasha. Akira telefone yawe, akira telefone yawe, shyira ukuboko hejuru. Ubwo buriya ndagiye. Ugiye he? Ndagiye. Bose wa umva, mugarutse hano, mugarutse hano. Umva muhu, umva muhu, bwira buno kano kanya nohereza abandi bahungu. Uraba witeguye, we uri mu rutiba, kuko urafata umuntu. Ndi kubona hari umuntu ari gushyiraho mujisho hirya no hino, hirya no hino. Kora sha, kora sha, kora sha. Garuka hano pete. Umva ko bagiye rero bonda iki ni iki dushya. Umva muze, aka kanya mbare kabiri wari gukisa. Reka mbwire. Rimwe, kabiri. Reka mbwire. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power.